company ya Kikas ariko ibamo agace ka Kikas Music Label. Ahangaho ngewe niho ndibuze kwinjiramo, nubwo Kikas ifite ibindi bintu byinshi cyane ikora ku ruhande, ariko niho turi buze kureba. Yitwa Korode. Welcome. Murakoze cyane Pazo. Meze neza? Meze fresh. Amahoro. Uretse nyine kakabeho kabakira ari kubundi amahoro. Umuntu mwabagira imbeho koko. Hari igihe kagucakira, twe twibera mu misozi ari mu Kigali. Kandi koko tuzwe n'icyayi, amazi y'icyayi. Ni ibintu nk'ibyo, urumva twibera muri quartier z'abasilamu, ubundi abari icyayi. Nyamiramba bari kaca. No havas. Basi ndamenya ariko we. Meze neza? Nsaka bisa. Ubona sameze neza cyane. Twihuse iyo umuntu avuze ngo Claude business manager muri Kikas, mu ncamake uwo muntu ni muntu ki? Nkuko wabivuze kare, Kikas Music habamo nyine ya department yo gushaka amafaranga, ariyo mpagarariye business manager. Uyu munsi dufite abahanzi babiri, dufite Mico na Dani Vumbi ndetse na Isla, nubwo rimwe na rimwe kubera akazi kadakunda kuboneka, ariko nawe arahari. So rero iyo nje mu ngewe maje gushaka amasoko, nje gushaka nihe dukura amafaranga. Uyu muhanzi y'indirimbo akoze turaza kubona uburyo turayicuruza, barayigura. Ari company ni win-win situation. Company ibona amafaranga n'umuhanzi abona amafaranga. Ubundi n'umuziki wacu ukomeza utera imbere, abakunzi b'umuziki bawubone, ari natwe dushaka amafaranga n'umuhanzi, byose bikaza. Ntaho nzira muri abandi tugeze kuri TV10 rero. Mu bimeze bite tubakorera indirimbo yamamaza, tubafasha iki? Mufitiye campaign, murajya kubwira abantu ibiki? Tukabaherekeza muri ubwo buryo, tukagenda hari aho ducreating akazi, hari aho baduhamagara bakaduha akazi, naho nzira muri business. Uwo mwuga ukora wa business warabyize cyangwa wabyisanzemo? Waba umaze n'igihe kingana iki ubikora? Ibintu byo kumanaginga abahanzi bimazemo kuva 2014. Ubu urumva imyaka ibaye 6. Nabyizeho mu ishuri muri secondaire, nizeho utuntu twari turimo business. Ngeze hanze rero nkoraho na za short course kureba business zisanzwe umuntu aziruza gute n'umuziki. Umuziki bikenerezi ubundi buhanga bundi budasanzwe, bigenda gutyo rero mbyisanga. Munakoze short course, urumva na experience y'imyaka 6 ukorana n'abahanzi batandukanye. Abari sawa cyane. Abari sawa cyane. Uyu munsi tugeze gutya tukabona Mico the best avuye muri Kikas, tugahita dutekereza ngo ubwo Claude hari uburyo bitagenze neza cyane mu bijyanye n'ibyinjira n'ibisohoka, ku bijyanye n'amafaranga. Tuhita twibaza ngo ubwo ubanze kumvikana kuri experience y'imyaka igera muri 5 maze muri ibi bintu, ubundi kubera cyane mu Rwanda imikoranire y'umuhanzi ndetse n'ushinzwe kureberera inyungu ze mu bijyanye na muzika, imikoranire yabo kubera iki ikunda kuvugwamo kutumvikana? Ese ubundi umwe muri abo yungukira hehe, ari nabyo bikunda gutuma kenshi batumvikana? Wenda ari kamere ku cyambere. Impamvu ishobora gutuma umuhanzi na management arimo batumvikana, zo ni impamvu nyinshi, ariko nko mu Rwanda by'umwihariko ni igihugu mu Rwanda ni igihugu gito, nubwo atari gito nkuko tubivuga, ariko ni igihugu gitoya. Ahantu amafaranga ava ugasanga ni hatoya, none ugasanga ibyo bashora ku muhanzi biba byinshi kurusha ibyinjira. None wa muntu ushora amafaranga agahora abona ati shizemo aya ntaje, rimwe na rimwe rero kubera yashizemo amafaranga menshi ntari kuza, haba haje deal agashaka guhita rekipera y'amafaranga yose yashizemo at the same time, kandi bari bageze igihe cyo kurya. So rero umwe akikunda. Iyo utangiye kwikunda ukumva ayawe washizemo ugiye guhita uyafatira kuri yandi mwari mubonye kandi mugiye gukora, umuhanzi nafite utuntu two gukemura akeneye gukemura, niho hatangira kuziramo bya bibazo byo gushwana. Ikindi ugasanga uba manager cyane kurusha uko inshuti n'umuntu muri gukorana. Buriya friendship mu kazi iramataringa.
noneho rero ugasanga abantu bataye ubwo bushuti, buri gihe ubuhora uri guide manager ibikiso, muricara mugashyira hamwe ukavuga ati ko tugiye gukora video, turakora video yangahe, aho se twinjiza ngahe, mukagenda muzamuka ku ntera. Iyo uje ukavuga ati rero reka dushyire ibintu byose manager nta contribution y'umuhanzi mu byo akorerwa ijyamo, nta rukundo nyine babona biraho. Iyo haje amafaranga ugashaka guhita uyasubiza ahandi wakuye yayandi nawe ayakeneyeho cyane nk'umuntu uri gukora, niho batangira gushwana. Ariko uzarebe nko mu bihugu biteye imbere bifite amafaranga, bifite abashyigikiye benshi, ntabwo ushobora gupfa gusanga umuhanzi yavuye muri uvuze ku kintu cyiza cyane cyane bateye imbere. Tunyibutsa ko 2018 uwitwa Skutani yari manager donc yabaye manager w'abanzi bakomeye cyane barimo nka Justin Bieber, Ariana Grande, Taylor Swift. Icyo gihe baratandukanye, Ariana n'uwo mugabo witwa Skuta bapfuye iki? Bapfuye ko yinjiraga mu buzima bwe busanzwe, yaba mu bijyanye n'inkundo ndetse n'ibindi bintu bitandukanye bidafitanye isano cyane n'umuziki, akinjira no mu muziki rimwe na rimwe akajena amasoko ye. Yafashe umwanzuro aramwirukana. Ntabwo ngiye kwibaza ngo kubera iki yamwirukanye, ahubwo reka ndebe hano mu Rwanda ari umuhanzi ari na management team, ninde ushobora kwirukana undi mu bijyanye n'imikono? Donc agafata umwavu ati ndakuretse, genda ukora ibyo we nanjye nkora ibyanjye. Yaba umuhanzi yaba manager bagira kontra y'akazi, bagenga mu byo bakora. Ku mpande hagize utubahiriza iyo kontra ikivuga, umwe ashobora gusezerera undi. Reka twe kubyita gusezerera, kwirukana. Ninde ushobora kwirukana ndi hagati y'abo bantu babiri? Umuhanzi Rebo ishobora kwirukana umuhanzi muri Rebo, kimwe nuko umuhanzi ashobora kwirukana Rebo mu buzima bwe. Umuhanzi ashobora kwirukana Rebo mu buzima? Urumva iyo Rebo iyije ibije mu buzima bw'umuhanzi, hari ibintu utaba wemerewe gukora ku giti cyawe. Uvuga ngo ugiye muri media, hari ibyo mubanza kureba, ugiye gusohokana n'abashuti bawe ahantu hanze, hari ibyo mugomba kureba kugira ngo mukomeze kugarida ya business yanyu muri gukora. Urumva uba wagiye mu buzima bwa wa muhanzi, uretse kutajyamo hose nyine bigendera kuri ya masezerano y'imikoranire mwagiranye. Rero umuhanzi ashobora kubyuka akavuga ngo no, ndabona ibintu twumvikanye gukora, ibyo niyo nabizereyemo, nta kintu na kimwe muri kunkorera, mwigendere mwameze ubuzima bwawe. Ubundi umuntu yirukana undi iyo amukoresha cyangwa amuhemba, kubera ko mu bindi bihugu ushobora gusanga nk'umumanager cyangwa se ubundi mu Rwanda nuko tugira aba executive producers. Donc bano bantu ushobora kubusanga nimba mu muziki dufitemo abantu benshi, hari abawukunda, hari abashoramari, hari abahanzi, hari abakiriya tugenera umuziki. Mu by'ukuri iyo haramutse hajemo kuvuga ngo reka ngukoreshe mu Rwanda, birashoboka yuko umuhanzi ashobora gukoresha umuntu akajya amuhemba ku mafaranga yinjira ku bikorwa bye? Birashoboka cyane rwose. Kaza bati rero Kikas Music ndabona murashoboye, mufite morale yo gukora, nkurikije skills zanyu, nkurikije iki ndabona twakora, buri kwezi nzajya mbahemba miliyoni urugero, nkurikiranire ibikorwa byanjye, mukakora schedule bati video izajya isohoka igihe kiniki, audio isohoka igihe kiniki. None wakaza kubabaza raporo ko video itasohotse, mugatanga ibisobanuro, kode itasohotse mugatanga. Kubera iki rero nta dufite amasezerano ameze gutyo hano mu Rwanda? Ntabwo mbizi niba adahari. Ntabwo mbizi niba adahari. Ashobora kuba ntabwo ahantu hose nabazi amasezerano bagirana n'abandi, uretse ko njya numva ko ntahari. Uzakore ubushakashatsi. Ari ama manager bishyurwa gukora ako kazi nyine akishyura. So ariko nkatwe record label tujyana amasezerano, ni win-win situation. Noneho tugafatana urunana tukajya gushaka amafaranga. None se ubona ni kimugendera nka Kikas Music kugira ngo muhitemo abahanzi, cyane ko nano mukobwa narimo na mukobwa w'umunyarwanda mubona mwakifuza kuba mwanakorana nabo mukabashya muri rebo yanyu? Icyo tugenderaho nta kindi, cyambere kuruta ibindi ni tala
icya kabiri ni discipline, icya gatatu ni kuba uwo muntu ari flexible gukorana. None iyo ibyo bintu byose ubihuje n'utwa tu details tundi two ku ruhande biraza. So uyu munsi twarabanje turavuga turi record label ikiri kwiyubaka, turubakira kuki abareke niba dushaka kuzazamura kuko muri target yacu y'imyaka 5 iri imbere 10 nukuba dufite byibura abahanzi batatu new generation from nowhere tukamukora kazamuka. Ati tuzabikushobozwa n'iki, abatereka twegera abantu bakuru mu muziki dufatanye twubake Kikas, none n'uwo tuzanye abafite ahantu hagarara, abafite amaboko amuzamura. Danny Vumbi ni umwanditsi mwiza, ni umuhanzi mwiza, urebeye kuri discipline iri hejuru, ni umubyeyi ubasha kumanaginga famille nawe akimanaginga. Aho ati icyo nicyo ukareba Mico ari talented, ni umuhanzi mwiza, ni umuhanzi mukuru. Tukavuga ati reka aba bantu bombi bahagarare hano no dutangire turebe. Rero kuri icyo waruvuze cy'umukobwa biri imbere uzabibona, barahari benshi tuzarebamo mwiza tutumuzane n'undi. Mwese mugera ahantu nashakaga cyane kurenza ahandi. Danny Vumbi abantu bagiye bakora umuziki nyarwanda baramuzi kuva kera muri The Brothers, avamo buri wese akora kariyeri solo. Uyu munsi tumufite nk'umwanditsi mwiza hano mu Rwanda, tumufite nk'umunyamuziki mwiza hano mu Rwanda. Kubera iki kuri inshuro mwamuzanye muri Kikas? No kugira ngo kuko aze kwandika cyangwa se guharura inzira y'abo bana bashya bazaza muri Kikas. Kubera iki kuri inshuro mwazanye Danny Vumbi? Impamvu twazanye Danny Vumbi, Danny Vumbi ni umuhanzi mwiza, ibyo ni icyambere. Ni umwanditsi mwiza, no ku myitwarire iranga umuhanzi, imyitwarire ya Danny Vumbi iri hejuru. Noneho mu buryo bwo gukorana ari flexible. Danny ni wa muntu ubwira ngo hari umukiriya ushaka ko tumu meeting, turamu meeting saa 9 za mu gitondo, mugahurira aho mwaganiriye mugomba guhurira. Rero ni ibintu byinshi bishobora nawe bishobora kugukurira gukorana na Danny. Rero kumuzana ni ukukomeza kuzamura music ye, hagira n'uwundi muntu uza kuko ni umuntu ubona ashaka gukorana n'abantu. N'uwo mwana yaza yamufasha cyane ko n'ubundi asanzwe afasha abantu benshi. So kuba none hari umwana babahuriye muri label kumufasha byamutera ishema kurusha. Muzakorana mutereye donc ni mufatanye bikorwa mufite ni umuhanzi wasinyishijwe muri label. Ese nimba atari ibanga amasezerano mufitanye na Danny ateye gute? Danny so umufatanya bikorwa mu ruhande rumwe, uretse ko n'urundi ari umufatanya bikorwa. Danny ni umuhanzi wasinye muri Kikas ko ashaka ko tumufasha kugira ngo umuziki ukomeze utere imbere. So amasezerano ya Danny imyaka ingahe yasinyemo? Ese amasezerano ya Danny imyaka yasinye ku bindi bizaba bimeze bikubiye muri contrat ye twabaye tubiretse, turabatereka mu minsi iza turenda gusohora project. Nababwire ko ari indirimbo nziza ya Danny yitwa Yibare, ni kuri za style ze za kera mwagiye mumenya, tutuje twiza kabisa. Turenda kuyisohora, rero niho tuzahamagara abanyamakuru mwese tukabasobanurira contrat ya Danny. Uvuga ngo ubu ngubu ntabwo muri atekereza contrat ko izabimeze? No, contrat irahari irarangiye, ahubwo igihe cyo kubikira hanze nicyo kitaragira. Ariko ni vuba rwose, vuba muri uku kwezi kuri kuza mu matariki ataragira. Mwari mwaratinze kumvikana se ko mwatinze gusinyisha Danny cyangwa mwari muteramutekereza? Ahubwo Danny igitangaje buriya tumaze igihe kinini na Danny dukorana. Tugiye kumara hafi umwaka dukorana. Ninde wa approachinze undi hagati yanyu na Danny? Ninjye. Nuko nguko biba bimeze. Hanyuma rero tuve kuri Danny Vumbi, umuhanzi mwiza, tunamwifuriza amahirwe masa n'umuhanzi tagiye twumva mu marebozi cyangwa se mu nzu zifasha abahanzi batandukanye no mu Rwanda. Ariko kuri inshuro ntabwo twagiye tumwumva kenshi, yakunze kugenda bimpirimbanye we ku giti cye. Ariko ubu ngubu ari ahantu hazima. Urumva ntabwiye nari kundi grafe. Urabona utageze igihe cyo waza mu rugo tugakorana. Arambwira nise bimeze bite? Ntagani jewe nabo dukorana tuzofaringa ibi.
reka dukora akazi rwose ati nta kibazo. urumva ubufatanye nicyo kintu cyane bwa bushiti rero ubufatanye ntabwo ni uzaca hanci hano twese tugamije kuzamura umuziki wa Danivo urumva se bizatwara izi bintu byose bizaba ari ibyawe nanjye byose bizaba ari ibyawe ntudufatanye aho kuba wenyine tube mu nka team. Okay. Mico the best ni umuhanzi iyo umuntu avuze Kikas bakavuga yuko ari rebe ifasha abanza umuntu ahita atekereza Mico the best. Uyu munsi amasezerano ya Mico the best arabura igihe kingana iki? Amasezerano ya Mico aracyahari urumva twari twarasinye imyaka 4 urashize n'iminsi ariko Mico ni umuvandimwe. Uyu munsi amasezerano aramutse arangiye uyu munsi wifuza kwita wongera imyaka mwasinye na Mico wayikuba cyangwa wayigabanya? Nayikuba ngize ngo warujye kumubaza aramutse arangiye Mico we agashaka uburyo yava muri rebo kwako nyine nkuko byagendekeye kuri Safi akavamo iyo amasezerano atungujwe wakora iki? Byambabaza. Kubera iki? Mico Mico no uretse no kuba umuhanzi ni inshuti nziza mu buzima ni wa muntu mugirana mu bibazo mukabibanamo nyine ntabwo Mico dukorana nta bibazo bya Mico nta bibazo bya Kikas. Niba Kikas igize ikibazo Mico aba ariwe muntu wa mbere wicara akavuga ati tubikemure gutya na gutya twakira. Urumva deja tubaye tutagikorana na Mico namusaba ko yaba inshuti yanjye basi. Ahangaho ni sawa cyane namusaba yuko yaba inshuti yanjye. Mico the best ubu ngubu ni ambassador wo kurwanya igituntu TB champion. Men Dirirenz iyi diro mbere yuko wenda tureba ibintu byinshi cyane n'icyo bizamarira abanyarwanda. Iyi diro na Kikas ni diro yagutse, ni diro irimo amazina akomeye cyane muri Afurika no ku isi. Iyi diro yakinwe gute hagati ya Kikas na Mico the best ndetse n'ibigo bibishinzwe? Ni bya bindi nyine nakubwiye business manager bigusaba ubyuke amasaha yanjye ntekereza ko ushobora kuba ngutanga kubyuka. Niba ubyuka nyuma ya saa moya mba nagiye ko ba DG ba CEO bagera icyo gihe muri office bareba ibyaraye ahita yiruka. Ubigitiro mu byukuri y'amafaranga ngahe mu byukuri? Urumva Mico n'ubundi mu busanzwe yari afite gahunda ari kuvuga nk'umuhanzi mukuru umaze igihe mu muziki nta mafaranga menshi mfite nahereza buri munyarwanda n'iki nafasha igihugu. Arabyuka aravuga rero reka nshaka ikintu na contribute kuri society mbamo mama bamo n'abana banjye zabyara n'umuhungu wanjye arimo twatendinga inama binyuze kuri Bebe Cool nitwe tufite ibyo tumureberera hano mu Rwanda. Aje mu Rwanda aratubwira hari inama igiye kuba nzaza kwatendinga ariko byaba byiza namwe mwatendinze. Tujyana na Mico rero nk'umuhanzi twari dufite tugezeyo dusanga indwara yitwa igituntu yabaye indwara ntawe uyizi. Ugasanga muri quartier nk'abantu niba mujya mu cyaro ugasanga muri quartier abantu bose barwaye igituntu ariko babyise amarozi ngo iyi quartier hano baroga igituntu. Mico bimukoraho bukeye azana proposal aravuga ati Claude nta kuntu ibintu byabyara igitekerezo byabyara umushinga twakora. Ntabwira ni reka dufate time nka team tubitekereze turabikora tubigejeje kuri ministeri barabyakira rwose. Umunsi twavuze igitekerezo bahise bamugira brand ambassador wa TB mu Rwanda. Bukeye dusanga ku karere mu rwego rwa East Africa bamaze kumwaprova nka brand ambassador wo kurwanya igituntu mu Rwanda n'indwara zandura. Uriya uvuze igituntu uvuze na sida. Mu iminsi iza sinzi ikihatse ariko tugeze ku rwego rwa worldwide aho ubona Bebe Cool aho ubona abo bita ba Biflo aho bari niho na Mico ageze.
uba akantu gutya urabiro. kari kugira burya amafaranga yo gufasha abantu kurandura igituntu ari kuboneka oya turi kuyashaka en fait ntabwo ntekereza ko bimara icyuho ari ambasada donc Mico the Best uretse kuba ari umutima mwiza cyane yagizeho kugira ngo mu by'ukuri ahashye igituntu mu banyarwanda ndetse no mu kiremwa muntu cyangwa se ku kiremwa muntu muri rusange mu bijyanye n'amafaranga nakaza akora ko kuririmba ni nacyo bamufatiye bizamumarira iki icya mbere nk'umuhanzi mukuru abatanze contribution ku gihugu kuba ufashe initiative nk'ubu uyu munsi tumaze gukoresha asaga miliyoni ziri hejuru nka miliyoni nk'umunani zisaga muri kampeni y'igituntu tuzenguruka amaradiyo tugafotora tukajya mu makonseri ava muri Kikas kuri agreement na Mico mushaka wati no reka ntitureba amafaranga ahubwo nibura ko tuvuye mu masaziranye vuga ngo nabaye wa mbere mu kurwanya indwara zandura ubona ahanini ntabwo ari amafaranga kuko ari amafaranga yakabaye abikayo ye ashyira muri ibyo bintu ariko uyu munsi arabyuka agashyiramo agaprinting ama-t-shirt amabana agatega agasura abantu mu minsi iza muzabona amavideo ari amafaranga nyine yabikayo agashaka andi yes abazaza bashobora kuza nka volunteer ushobora guproposa project nawe ukaboneraho na babandi bakaboneraho ariko icyambere yabikoranye n'umutima mwiza aravuga ati nk'umuhanzi mukuru reka dedicating babandi bandi inyuma ko dushobora gusupportinga igihugu nta bandi rero nawe twaravuze ati none ubundi niba 70% dusaga turi urubyiruko tudatoje abo bantu bagukurikirana gusupportinga igihugu byagenda none se bibaye ngombwa ko wenda kuri Kika Music hari undi muhanzi mutoya byari gushoboka ko nawe abona icyo gikorwa abona kuba yaba ambassador kuba yakwamaza indwara y'igituntu cyangwa byari ngombwa ko ari umuntu ufite izina rikuru ntabwo byagombaga gushoboka kubera impamvu imwe ndi buvuge iyo ni initiative ya Mico ubwo n'umuhanzi muto yashoboraga kugira iyindi initiative icyo twamufashije nka company ni ukubidevelopa tukabiha umurongo okay turagenda tugana no ku musozo w'ikiganiro ariko none reka tugane noneho ku gice nyirizina Claude yafashe urugendo yerekeza mu gihugu cya Tanzania ajya guhura na bamwe mu bantu bafite amazina akomeye cyane mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba Mico the Best abantu barabizi ko hari indirimbo yakoranye na Diamond Platnumz yitwa Sinzakwibagirwa ni indirimbo itarigeze ikorerwa amashusho n'aba bombi yakozwe amashusho n'umuntu umwe Mico the Best abantu babonye mwibanga yuko uyu mugabo yagiye muri iki gihugu batekereza yuko ari ukugira ngo barebe niba uwo mushinga ushobora kubyutswa iyi ndirimbo igasubirwamo cyangwa se batekereza yuko hari ibindi bikorwa runaka Mico the Best agiye gukorera mu gihugu cya Tanzania Claude ari hano wari wagiye muri Tanzania muri gahunda z'akazi gafitanye isano n'umuziki wari wagiye mu biki nagiye muri Tanzania nari noherejwe na Lebo muri workshop twari dufitanye hari studio ni imwe muri studio nini nabonye muzo nijemo yitwa Wanene Studio niho twari tugiye kureba bate bivahe bigenda bite niyo inamanaginga Aslay harya sinayimanaginga wa mwana wakoranye indirimbo na Oda Pass na Oda Pass ni niyo imanaginga nyine Aslay ikaba ari nayo uyimanaginga yitwa Chamboso niwe wari manager wa Diamond bagitangira inshuro ya mbere baje mu Rwanda n'inshuro Mico yatangiye kwa approachinga Diamond icyo gihe yagendanaga na Chamboso n'abandi bari kugenda so turakora yari step ya mbere dusura ama studio harimo ni na Wasafi turareba duhura n'abastari batandukanye bo muri Tanzania bari hejuru nkaho kubijyanye n'abahanzi tuzakorana hari abahanzi twagiranye agreement bageze muri batatu bose bari willing gukorana twaganiriye na Aba Process cyane ko yari mu bantu nawe muri workshop bari bafite icyo bavuze twemerana imikoranire cyane ko usanga nta kidasanzwe nyine umusanga uko wishyura audio hano ni nako bayishyura iwabo
ikintu kiba kigoyemo ni ugutega ukajyayo nono video producer Haskan niwe twabashije kwemerana imikoranire. So abahanzi rero ubu nitwe tubura turi harabura ikintu iyo mishinga itangire rero. Urumva twagombaga kubanza gukora kuri bino bintu bya campaign kuko ni mu rugo twagombaga kubanza guhera mu rugo. Ikindi izo collabo zabo ebyiri cyangwa imwe ntabwo tuzarenza izo, turashaka kuzishyira kuri album ya Mico. So niyo mpamvu bitari mu mishinga yihuta kuko album ntabwo iri muri aya mezi. Turi kuyiteganya tuzabamenyesha gusa si kera kuko arashyitse ngo twongere tulaunchinge. Aho kubijyanye na video na Diamond twaravuganye yaba Diamond ku giti cye yaba management, hagira ibyo twumvikana, hari ibyo ugasanga barasaba ibi. Hari amakuru yavugaga yuko icyatumye batekorana Diamond yasabye amafaranga menshi cyane ndetse n'uburyo bwo gukoramo video gusa nkaho buhenze, kuko ibyo bintu byaba ari byo. Ibyabaye imbere simbizi ariko aho dufatiye Mico dutangiye kureba niba dushobora gukora video hajemo utuntu two gukomplikana. Niki kintu yababwiye kumva kirabananije cyane kurenza ibindi? Nta kindi kintu kinini akubwira, nuko aguhereza time akakubwira ngo rero reka iyi video tuzayifatire South Africa ndi gushutinga n'ingi. So urumva ahantu source yacu y'amafaranga mu Rwanda muri music ahantu ava ntabwo haraba hanini uburyo wajya ngo wiyemere uvuge ngo niba Diamond akubwiye ngo duhure South Africa dushutinge ushobora kubifata timu y'abantu 5. Rero ikintu twemeranyijwe nuko dushobora kureba indi project tukadevelopa project nshyashya kuko ubushake burahari bwo gukorana na Mico. Munaganira ndabizi abanyamakuru murahura cyane, munaganiriye nk'umuntu bitwa Babutare aravuga ati turashimira Mico, ari mu bantu batumye umuziki wacu wa Diamond ugera mu Rwanda. Turibuka twarasede. Rero ubu umuntu akubwira ati turibuka aba ari ikintu niba ariko ikinini cyari gihari yari kujya muri iyo workshop gukora media tour cyane ko nasanze na Chanina ni nabahavuye twarabisikanye nabo bavuye muri media tour no kureba uko abandi yakomoje cyane Claude yakomoje cyane kuri Mico ko bakorana collabo no muri Tanzania ko ntabwo Dani Vumbi wigeze umuvuga we sinzi niba nawe wenda nawe Dani Vumbi nuko muri Tanzania ngende icyo gihe nyine nari ntwaye Mico niwe nari mfite ariko na Dani birahari. Ofete ikintu gihari n'abasezeranya muzananye nyishyuza nuko uyu mwaka tugiye gukora kandi gukora cyane kandi ibintu byiza bifite karute. Mbere yuko wenda tuza mu kanya gato cyane tukanyarukira mu mideli tukareba uko abantu babasa neza, uko umuntu mureba ukabona ameze neza, abantu bari bitegura ubukwe mu minsi mike cyane iri imbere muri Kikas. Ubu ngubu mu gikoni abakunzi b'ibikorwa bya Kikas mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitega iki mu minsi iri imbere, ugire n'ubutumwa ugenera abanyarwanda, hanyuma tugushimira kweza kubana natwe mu kiganiro. Mu gikoni nkuko nabivuze Dani Vumbi afite indirimbo yo nababwira izina yitwa Yibare. Izasohoka ryari? Izasohoka mbere y'itariki 10 z'ukwa kabiri. Izaba yasohotse muri kiriya cyumweru gikurikira. Mico afite projet nyinshi zigeze muri 3 nitura byaragoranye guhitamo yahita isohoka kuko zose ni nziza. Ikindi nababwira umuntu wese ushaka kuganira yaba Mico the best yaba Dani Vumbi yaba muri Kikas muri rusange dukorera Nyakabanda haruguru ya Cafe Nyakabanda neza ahantu hari FM Lounge kuwa kabiri buri gihe kuwa kabiri kuva saa 3 z'amanywa kugeza saa 11 bose baba bari muri office. Ushaka Dani aba afite aho umusanga afite office ye, ushaka Mico afite office ye, baba bahari baganira bahana ibitekerezo bamitinga n'abandi.
so icyo nabwira abanyarwanda dushyire hamwe tuzamure umuziki kandi twirinda tugire ubuzima buzira indwara cyane cyane igituntu kiravurwa kigakira umwana hari umwana ushobora kuba udukurikira aka kanya akaba atuye kure akaba adafite ubushobozi bwo kwita kubaza birashoboka yuko ubu ngubu mushobora gufata umwana mushya ufite impano umwana ufite impano ikintu twamufasha uyu munsi mbere yuko mu kwa gatandatu hagera nuko twamujyana muri studio tukamukorera indirimbo nta nubwo ari ukuvuga ngo umwana umuntu wese ufite impano yumva ashaka kujya hanze akeneye ubufasha bwa Kikasi ntabwo ari ukuvuga ngo nabasinye even n'umuhanzi wundi uzanyure kuri office ntabwo tuzabura icyo tugufasha kugira ngo impano yawe izamuke ku buryo bw'amafaranga bwaba ku buryo bwo igikorwa nk'iki gikomeza amashyi twagomba guhita dufata intango tugasoma ariko turaza gusoma gucunga birangiye ubona umuntu kanyoroje hanyuma reka tugushimire cyane kwemera kuza kubana natwe mu kiganiro murakoze cyane turabashimiye dushimira ukuntu mutuba hafi igihe cyose umuntu uri kure nka bimwe wavuze hanze hehe wajya kuri social media Kikasi Music official yaba Twitter, Facebook, Instagram ushaka kumvugisha njyewe nkanjye personally wandika uhuje imfura uhuje imfura hose ndagaragara kuri iryo zina Jean Claude nyine wagiye ukavuga kenshi maze ubundi Imana iduhana umugisha hano yubatse nzubaka